kuri Half Time akadomo rwa. Ikaze nshuti bakunzi ba Half Time mwese mwahisemo gukurikira makuru kuri Half Time akadomo rwa ndetse na mwahisemo gukurikira makuru kuri Half Time YouTube channel. Ntekereza ko mugenda muryoherwa ndetse munyurwa na gahunda tugenda tubagezaho. No munsi rero nta kindi kivugwa n'ubundi mu isi ya sport cyangwa muri sport yo mu Rwanda, nta kindi kivugwa mu makuru y'imikino. Inkuru nyamukuru ni Gasogi ni Rayon Sport, ikipe zihanganye zirimo zirubaka amateka ashobora kuzabyara ikintu gikomeye ku munsi nyirizina izi kipe zizaba zirimo zirakina muri shampiyona. Ikipe iza ku isonga ni ikipe ya Gasogi, yatangiye ibyumvira kure ibyumva nk'ibihuha ariko iza gusanga byo ibintu amazi atakiri yayandi. Ikipe ya Gasogi rero kuri icyo kibazo iyo yagiye isa nk'ibyungukiramo, niko ubusesenguzi bwanjye ngerageje kubireba neza niko nge nabivuga. Kuko ikipe ya Gasogi ibyo irimo iragenda ibona bivuye mu bibazo bitandukanye cyangwa mu makimbirane cyangwa mu by'abantu bagenda bavuga cyangwa muri rumazi zigenda zicaracara, bigaragara yuko ino kipe irimo iragenda ibyungukiramo kurusha ikipe ya Rayon Sport. Niko nabisesengura, ni nako abandi bose bagenda bakubwira uko babyumva. Inkuru rero ivugwa nuko ikipe ya Gasogi yamaze kwibikaho umutoza Kasambungu Andre ni umutoza kuri Half Time akadomo rwa, ufite amateka ibigwi hano mu Rwanda ndetse no mu gihugu cya Kenya, aho yagiye aho yamaze igihe aheruka no kumara igihe kirekire atoza ikipe ya Tusker. Ni umutoza rero ikipe ya Gasogi yamaze kumwibikaho, ni nyuma yaho ikipe ya Rayon Sport imuzanye ikamwifashisha mu mikino yari isigaye, ariko nyuma yaho coronavirus iziye ibintu byose bigasa nk'ibihagaze, amasezerano yaragiye no ku musozo muri Kamena arangiye. Ikipe ya Gasogi icyo yakoze, yaramwegereye igihe no mugabo Kasambungu baraganira ndetse ibiganiro bigera kure, bigera ku cyemezo bafashe batugaragarije kuri uyu munsi kuko kuwa gatanu tariki 3 z'ukwezi kwa Nyakanga 2022, aba umutoza mukuru w'ikipe ya Gasogi, ikipe ikomeje kubaka amateka ndetse na derby hagati ya Rayon Sport. Bivuze yuko nyuma yuko Rayon Sport itwaye umutoza wa Gasogi ikamugira umutoza mukuru w'ikipe ndetse n'umwungirije ikamutwara, na Gasogi sijya mu ikipe ya Rayon Sport ifata umutoza wayo ndetse n'umwungirije iramutwara. Ibi ngibi rero bisa nkaho Rayon Sport yo yaganiriye na Kasambungu Andre, ibiganiro byawe ntibibashe kugera ku bwumvikane cyangwa ku byo bumvi bahuza ku guhuza hagati ya Rayon Sport na Kasambungu Andre, cyane ko bivuga yuko Kasambungu Andre ibyo yasabaga Rayon Sport kugira ngo basinye amasezerano mashya ikipe ya Rayon Sport itabikozwa, kuko Rayon Sport iri muri gahunda yo gukoresha ikitwa ubushobozi buke bushoboka maze igateza imbere ikipe yayo, kandi ikipe yayo ntimanuke, kandi bigaragara yuko izaza ibwira n'abakinnyi cyangwa n'abatoza ko ikeneye ibikombe, ariko iby'ubushobozi Rayon Sport gukoresha budashobora kwemerera umutoza ko yagira kuri ibyo bigwi. Ikipe rero ya Rayon Sport nyuma yo kwa ibintu byinshi cyangwa amafaranga ya rekrutoma ndetse n'ibintu bitandukanye, uno mutoza cyangwa n'umushahara mwinshi ariko ntibyemerwe muri board ya Rayon Sport, bahisemo kwegera umutoza Guibukasa baramubwira bati ngwino tugweze ibihumbi 400 none urangize udutoreze ikipe yacu yigeze muri CAF Confederation ndetse unatugeze mu matsinda, niturangiza muri shampiyona uze utugeze ku myanya myiza 2 ya mbere, igikombe wagitwara watugeze ku mwanya wa kabiri, ibyo tuzabigushimira. Guibukasa rero ni umutoza ufite pressure ndetse ufite n'akazi gatukatoroshye, nyuma yuko yarebye mu masezerano y'umusore Robota, umusore uherutse gusinya amasezerano muri Gasogi United ndetse Rayon Sport ikaba yanamwifuzaga ku kabi na keza, ku buryo byabaye ngombwa ko n'umutoza Guibukasa areba mu masezerano neza y'uno musore yasinye atanahari yibereye muri Congo, bagasanga Gasogi yashyizemo close itabemerera yuko
ikipe ya Sport yahita imyegukana. Umutoza rero yatangiranye rero ikizamini cyo gukoresha abakinnyi bahari ndetse n'abandi Sport zagiye ndimuzanira kugira ngo byibuze nibajya muri CAF Confederation mu mikino nyafurika CAF Confederation Cup azabashe kwitwara neza ndetse n'ikipe ya Sport muri championnat igeze ku myanya ibiri ya mbere ikomeye nyine ubu ni apene Rayon Sports cyangwa izahure n'izindi zabi yabaye ya mbere ko Rayon Sports ntizabure mu makipe abiri ya mbere rero ikipe ya Gasugira nyuma yo kusinyisha umutoza n'umutoza mukuru Kasambungu Andre na Kirasa Alex Kirasa wari umwungirije bafitanye amateka akomeye rero kuko bagiye abantu batoza gukora ibibiri bagiye bakorana hawa muri Kiyovu Sports ndetse umwasigira akazi undi yunda akajya hamagara undi abantu bagiye muri rusange ni team yayo yabigenda na yifashanya umunsi ku munsi na batoza bafashanya rero bakaba bagiye gufatanyiriza hamwe kuzamura cyangwa kuzanira ibyiza urubambyingwe ni ikipe ya Gasogi United. Ikipe ya Gasogi United rero ikaba ikomeje kwiyubaka nyuma yaho yaguze ba rutahizamu batandukanye ikaba inavuga yuko ishaka kuzaza mu makipe byibuze atanu ya mbere. Bimwe mu byo basezeranye n'uno mutoza Kasambungu bamusabye yuko yazana Gasogi mu myanya itanu ya mbere. Ikipe ya Gasogi yarangije umwaka w'imikino wa 2019-2020 iri ku mwanya wa 9 bityo yari ifite amanota 29. Ubu ngubu ikipe ya Gasogi irifuza kuza mu myanya itanu ya mbere. Nyuma yaho ikipe ya Gasogi yamara kuza mu myanya itanu ya mbere bikemezwa none yuko ya umwaka utaha azagira ikindi indi ntumbera. Ariko bigaragara yuko no mutoza ikipe ya Gasogi yazanye numwe mu batoza beza u Rwanda rufite, numwe mu batoza bakomeye, numwe mu batoza bashobora no kugeza ikipe ku gikombe. Iyi timu cyangwa aba bagabo uko ari babiri ikipe ya Gasogi yazanye ni abagabo bafite ubushobozi bwo kuba bahesha igikombe ikipe ya Gasogi igikombe cya shampiyona. Aho ngaho ntabwo aribo bonyine kuko ntabwo basajya mu kibuga ngo bakine, gusa bafite ijisho, bafite ubuhanga bwo kureba ndetse no gutoza no kuzamura urwego rw'umukinnyi watwara igikombe cya shampiyona y'u Rwanda ikinirwa ku butaka bw'u Rwanda, Rwanda Premier League. Rero iyi ni derby nabyita ko ari amateka izi kipe zombi zirimo zirubaka kandi azaba afite icyo asobanuye umunsi izi kipe zombi zizaba zahuriye mu kibuga. Umunsi Gasogi yakiriye Rayon Sports cyangwa Rayon Sports yakiriye Gasogi ni match cyangwa ni umukino uzaba utegerezanyijwe n'amatsiko n'isi ndetse ni muri East Africa ndetse no mu Rwanda hose kuko ni bamwe mu batoza tuzaba tugiye kubona, ni bamwe mu ba perezida tuzaba tugiye kubona, ni bamwe mu bakinnyi tuzaba tugiye kubona barimo barahatana n'ikipe bavuyemo n'ikipe bahanganye mu rugamba rwa transfer cyangwa mu rugamba rwo kugura abakinnyi. Ibi ngibi rero ntibivuze yuko ikibazo cya Olivier Kwizera cyarangiye, ntibivuze yuko miliyoni 99 Olivier Kwizera yatse Gasogi byashyirwaho akadomo, ahubwo nabyo ni bimwe mu byo turimo turabakurikiranira neza. Bimwe inkuru irambuye uri bugende muyibona mu nkuru zitaha tugenda tubagezaho. Rero icyo nababwira ni uko ubu ngubu umutoza wamaze gusinya amasezerano ya Gasogi, umutoza mukuru ni Kasambungu Alex Kirasa akamwungiriza. Guhibu Kasa ni umutoza wa Rayon Sports imyaka 3 ari umutoza wa Rayon Sports. Ayo masezerano ntekereza ko umuntu wese uyumvishije ahita yumva ko ikipe ya Rayon Sports nyine yasinya amasezerano y'imyaka 3 bitewe n'uko umutoza yabaciye amafaranga make. Ariko Kenisi yasinyishije Kasambungu umwaka umwe ushobora kongerwa, bisobanuye yuko harimo ikintu gisa nkaho ntabwo Kasambungu ni umutoza ukomeye ariko ushobora no gukora ibintu bitandukanye akafasha ikipe ya Gasogi ariko mu gihe gito akaba yajya mu yindi kipe kuko n'umwe mu batoza bakomeye usinya kontra azi neza ku isaha n'isaha ashobora kugenda. Bigaragara yuko umutoza Guhibu Kasa y'ubusesenguzi nakora ni ukubona umutoza ukeneye kubaka izina, wenda navuga yuko izina afite ubuhanga afite bwamwemereraga kuba yajya mu ikipe ifite izina kugira ngo abashe nawe gukora ibidasanzwe, bityo abona amahirwe yo kuba yajya mu ikipe y'igihugu ya Congo Kinshasa mu ikipe zitandukanye zikamwifuza n'izindi kuko ni ikipe Rayon Sports utakwibagirwa yuko ni ikipe
ifite izina ishobora yaba ari umukinnyi umutoza umuyobozi umuntu wese uyikozemo izina rye rigira ahantu rigaragara cyangwa rizamura urundi rwego twifuriza amahirwe n'imigisha rero abatoza kagi nka half time cyo tuzakora nukugezaho inkuru zose mu kibuga hanze y'ikibuga ibyavuzwe ndetse n'ibirimo birateganywa muri rusange muzagenda muri gihoherwa n'ibi byose wowe kora subscribe niba utarayikora ariko niba warayikozeho ntuyikoreho kuko nuyikoraho urahita utwanga ntabwo uzongera kujya ukurikira amakuru ya half time reka nkubwire ngo uryoherwe n'ibihe ndetse nawe ufite ibibazo bihangane kuko isi ihora izenguruka ndetse n'ibintu bitandukanye bihora haza ibyiza haza ibibi ariko wihanganire ibyo unyuramo nejo buzacya reka mbifurize ibihe byiza mbabwire ngo mukomeze musurewe urubuga rwa half time akadomo rwa ngewe nzagaruka mbagezaho andi makuru atandukanye kuko nicyo namaze gusinyira ibihe byiza amahoro n'imigisha bikomeze kugendana namwe.